Imibare igaragazwa n'ubushakashatsi buherutse gukorwa mu Rwanda bujyanye n'ingufu zikoreshwa mu guteka yerekana ko inkwi n'amakara byonyine bikoreshwa ku kigero cya 79%. Ikoreshwa ry'amakara rigenda ryiyongera ku muvuduko munini bitewe n'ubwiyongere bw'abahitamo kuva mu cyaro bakimukira mu mijyi ndetse no kubaka amasantere mashya mu rwego rwo guteza imbere imiturire. Bivuze ko uko abaturarwanda batera imbere mu miturire ari nako bareka gukoresha inkwi bagahitamo amakara. Nyamara gutwika amakara ni kimwe mu bikorwa biri ku isonga mu gutsimba amashyamba kandi ariyo nkingi ikomeye cyane y'ibidukikije. Uruhare rw'amakara mu kwangiza amashyamba ni runini kubera ko tugikoresha uburyo bwo gutwika amakara dukoresheje uburyo bwa gakondo. Ubwo buryo kugeza ubu umusaruro wabwo ni 12%, bivuga ko 88% biba byayoyotse byabaye imyuka. Iyo umuntu ariho ajanisha gutyo ntabwo abantu babyumva. Kugira ngo abantu babyumve ni uko wavuga uti iyo ufashe ibiro 1,000 by'inkwi uvanamo ibiro 120 by'amakara, hakaba hatakaye ibiro 880 byagiye mu kirere byapfuye ubusa. Muri gahunda y'igihugu umuti urimo kuvugutirwa iki kibazo ni ugushaka uburyo bushya bwo gutwika amakara hakoreshejwe ibiti bike cyangwa mu yandi magambo hatabayeho kwangiza ibiti nk'uko twabonye mu kanya. Hari ukundi tuba dukwiye kuba tuzamura uburyo bwo gukora amakara, tukongera uburyo bwo gukoresha amakara yakozwe mu matanura meza ibyo bita kazamansi, ariko noneho hakabaho n'ubugenzuzi uburyo batanga license yo gukora amakara. Umuntu akabaho na incentives, niba umuntu agiye gukora amakara ku buryo bwiza buzigamira icanwa, yuko agombye kuba yoroherezwa kubona license, yuko agombye kuba agira ibyo abona bimushitura bigatuma akunda gukoresha bwa buryo. Mu gihe ubwo buryo bushya bwo gutwika amakara butaragerwaho, ntabwo byoroshye guhagarika icuruzwa ndetse n'ikoreshwa ry'icyo gicanwa gikenerwa cyane mu mijyi. Niyo mpamvu hafashwe ingamba zo gushakisha uburyo icyo gicanwa cyaronderezwa. Nguko uko hakozwe ishyiga ryiswe cana make ivuguruye ryaje kongera kuvugururwa kurushaho rikaba cana make rondereza. Ni cana make iyo ngiyeho akandi karusho ikigaragaza hejuru ifite urugara rutuma umuriro uzamutse uvuye mu makara utabasha kuzenguruka ngo uje hanze, aho uzamukira ku isafuriya umuntu atetseho. Ikaba ishyiga ribasha kurama byibuze mu gihe cy'imyaka idaciye munsi y'itanu. Ikindi iyo rikoresheje neza ribasha kurondereza ku rwego rwa 35% by'amakara wakoreshaga. Niba gahunda ya Leta ari uko muri 2024 ubuso buteweho amashyamba bwaba ari 30% by'ubuso bw'u Rwanda, ni ngombwa ko ibicanwa bikomoka ku mashyamba bigabanywa ku buryo bushoboka bwose. Cana rumwe niryo shyiga rigaragara ryatekerejwe rikanakoreshwa mu gucana inkwi riza gusimburwa na cana rumwe ivuguruye. Nubwo twabonye ko inkwi zidatuma amashyamba atemwa ku rugero rumwe n'amakara, nazo zihungabanya ibidukikije kubera umwotsi mwinshi zitanga mu gihe bazicanye. Uyu mwotsi uhumanya umwuka duhumeka. Ihumanya ry'ikirere riturutse ku bicanwa niryo riteye inkeke kubera imibereho y'Abanyarwanda aho abantu benshi bakoresha ibiti. Bumwe mu buryo bwo kugabanya iri humanya ry'ikirere ni ishyiga ryitwa gasifaya. Iri shyiga rifite amoko menshi bitewe n'uwarikoze uko yagennye imiterere yaryo, ariko ihame rigenga imikorere yaryo ni rimwe. Dukora ibintu by'amaziko, izo nkwi ushyize muri iryo ziko ntabwo zihinduka ivu nk'uko bisanzwe mu maziko asanzwe, ahubwo zivamo amakara. Iryo ziko ryacu rero nta myotsi rigira. Burya gukora amakara ni za gazi baba bariho bavana mu biti. Noneho rero iryo ryacu mu Cyongereza baryita ngo ni gasifier cookstove. Ni ziko rero rikoresha izo gazi zatakaraga igihe bakora amakara. Wa mwotsi rero nawe uvuga ntawuza kuko nawo urashya igihe uri urikoresha. Uburyo bwa gasifaya butuma ukoresha inkwi mu guteka ikintu kimwe kitagombera amakara, ukanatanga amakara ashobora gukoreshwa mu bikorwa bikenera gusa ikoreshwa ry'amakara. Uburyo bushya bugamije kurengera ibidukikije no kunoza imibereho y'abaturage binyujijwe mu kuvugurura ibikoreshwa mu guteka ntibugarukira mu gukoresha neza amakara n'inkwi. Igicanwa cyitwa briquette gikorwa mu bisigazwa cyangwa ibishingwe by'ibimera. Hano bagikora mu ibarizo. Twe dukora ibicanwa byo mu bwoko bwa briquette. Ibicanwa biri ku rwego rw'isi kuko ibihugu byateye imbere ubu nibyo bikoresha.
ni ibicanwa byiza wabigereranya n'amakara ariko akozwe mu buryo bwa kijyambere afite isuku. Twe tufata ibarizo uko ryakabaye tukarishyushya, twarangiza tukarisya, tukabumbamo ibicanwa dufite imashini kabuhariwe zibikora. Ku ibarizo dufashe ryose azaba ari toni eshanu, tukavanamo ibicanwa bya toni eshanu ko nta cyangirika na kimwe. Ubu dukora mu ibarizo ko ibarizo dufite rirahagije, ariko n'ibindi bisa n'ibarizo ari ibishishwa by'imiceri, ari ibisagutse ku basi cy'ibigori. Briquette ziba ubwoko bubiri, izikoreshwa mu mwanya w'inkwi n'izikoreshwa nk'amakara. Zikoreshwa mu mashyiga yarasanzwe ateganyijwe inkwi cyangwa amakara bisanzwe. Amakara wayakoresha ku mbabura isanzwe iyo ari yo yose, ariko noneho hagiye muri zaza ndi bitaronderereza byo nitwibanire. Itema rya hato na hato ry'amashyamba bashaka ibiti byo gutwika amakara ryatumye ibiti bikuze bishiraho, ubu ibiti bitema mu inkwi bikaba nta reme bigifite. Amashyamba yawe make binatuma yenda n'amashyamba dusigaye tubona inkwi nziza atari karite nziza, nabyo bigenda bigabanya za mbaraga z'umuriro tuvuga. Urukwi rugeze gucanwa rutanga umuriro rugatanga ikara, ni urukwi rukomeye rwakuze rwahiye. Ikindi ni uko n'izo nkwi zitajya ziboneka, niziboneka ugasanga ni twa tunyafu usanga ntacyo tumaze mu kanya gato tuba twashyize nk'intuza nk'umuyaga. Rimwe na rimwe twajya no kuzishaka hirya no hino aho twazitekerezaga tugasanga ntazo. Inkwi kugira ngo ubone ni yarakase igihe cy'imvura kiba ari ikibazo kugira ngo ubone inkwi, kandi niba ziri hanze nubwo twaba uzifite ariko zanyagiwe kugira ngo zicane rwose zitware igihe, bigatuma rero n'ibiryo by'abana bikerera. Uyu mwaka turimo wa 2018 dore mu kwezi kwa kabiri turiho tujya tugabanya tuzamura kongera briquette tureka inkwi. Nk'ubu gereza ya Nyamagabe guhera mu kwezi kwa kane twatangiye gukoresha briquette inkwi turazireka ko tutarome. Niyo mpamvu abakora briquette bateganya gutangira gukoresha imigano yo ikura vuba kandi ifite ahandi iterwa habigenewe nk'uko tubibwirwa na Nkurikiye Imfura Augustin. Rema yateye imigano myinshi hano mu Rwanda ku migezi no ku nzuzi, noneho tugafata iriya ishaje tukajya tuyisarura kuko buryo iyo migano ikuze ntuyisarure iruma. Ni ukuvuga ko rero iyo usaruye imigano hagenda hamera indi iri iruhande ikabona aho izamukira, ariko iyo utayisaruye ngo igabanye bya byana byayo byo hasi bibura aho bizamukira. Bivuze ko imigano dufite umunsi tuzayisarura tukayibyazamo ibicanwa ntacyo tuzahomba ko imigano izakomeza ikurire myinshi, kandi ni imigano dushobora gukoresha n'imyaka ijana iriho ubu ngubu badateye n'indi. Twebyazamo ibicanwa byinshi cyane kandi nta cyangire. Icyo gihe ibiti byangizwaga bitemwamo amakara bitaranakura, nitubirengera ibiti bizakura cyane bisarurwe bivemo imbaho ndetse tube twazigurisha no mu mahanga. Bivuze ko rero icyo gihe imbaho zizaba nyinshi, ni nabwo uko ibarizo rizaba ryinshi cyane. Akandi karusho ka briquette cyane izikoreshwa nk'inkwi, ushobora kugena ibiro bizakoreshwa mu gihe wateganyije tuvuge nk'ukwezi. Nyamara ku nkwi biragoye kuko ireme ry'urukwi riterwa n'ubukure ndetse n'ubwoko bw'igiti rukomokaho. Cyaba igitekerezo cyiza umuntu mu gihe agura ishyiga ry'amakara cyane amakerondereza, nanone akoresheje amakara akomoka kuri briquette. Yatekereza nanone gukoresha ishyiga rya cana rumwe ivuguruye, akibuka gukoresha briquette zikoreshwa mu mwanya w'inkwi. Ikindi gicanwa gikomoka ku bimera gisimbura inkwi nicyo bita palette cyangwa pellets mu ndimi z'amahanga. Izi palette ni duto duto cyane kurusha briquette kandi dukorwa mu ibarizo. Dukorwa mu biti gusa, nta bishingwe bijyamo. Kubera imiterere n'imikorere ya palette bituma zigira imbabura yazo yihariye. Pelletes kaba ari bimwe mu bicanwa bikoreshwa ku isi, ariko bikaba bifite umwihariko yuko iyo bikoreshwa mu mbabura yabya bigenewe yabasha gutanga umusaruro mwiza cyangwa sigateka neza kurusha ibindi bicanwa. Tufashe urugero rw'inkwi ndetse n'amakara. Ni igicanwa gikorwa cyane cyane twebwe twikoresha mu ibarizo. Kari igicanwa gikoroka mu ibarizo ndetse n'ibindi bimera byose bishoboka kuba byatanga imbaraga. Dushingiye ku bushakashatsi bwagaragaye ko umuturage kugira ngo ateke ku munsi akeneye byibura hagati y'ibiro bitandatu n'ibiro umunani, ariko igihe akoresha ibicanwa byacu bya bindi yakoreshaga ibiro umunani akeneye gusa ikiro kimwe cya paleti zacu kugira ngo abashe guteka bya biryo yari akeneye guteka ibiro bitandatu by'ibiti. Ibyo bigaragara ko mu by'ukuri igihe abaturage bakoresha buno buryo bwacu bwa paleti ndetse n'imbabura zabigenewe bishobora gusubiza ikibazo cy'ibicanwa vuba kurusha uko abantu benda babitekerezaga. Ishyiga rikoresha palette mu Rwanda kugeza ubu ntirigurishwa. Ugura palette, ishyiga bakariguhera ubuntu.
Ugihe ubwo buryo bushya bwo guteka hitaweho kurengera ibidukikije aribwo ahanini bukangurirwa abatuye mu mijyi n'amasantere y'ubucuruzi, mu cyaro barashishikarizwa kwitabira gukoresha biogaz. Ni gaz icanwa ikomoka ku mase n'amaganga y'inka. Iyi ikaba ari gahunda nanone ishyigikiwe na gahunda ya Girinka Munyarwanda. Biogaz kandi irushaho kugira ingufu iyo ihuriweho n'imiryango irenze umwe, maze hagakoreshwa amase n'amaganga y'izo nka ndetse n'umwanda ukomoka mu bwiherero bwabo. Aha ni mu mudugudu w'icyitegererezo wa Mbuga Nzeri mu murenge wa Rweru mu karere ka Bugesera. Ukuntu guteka byatugoraga, twafataga igihe cyo kuje gushaka inkwi ahantu zitabonwa kandi kure, bikaturusha twazivanaga mu shyamba kure ya iriya muri rashi. Ubwo baje kubona imvune zacu baduhereza aka kantu ka biogaze, karatworohera cyane, karadusayidira kuko inkwi zituruka mu ishyamba ntabwo tuzikoresha. Inka zariye zigahaga zigata amashi, tukabona amazi tukavanga na biogaze tukabona umuriro. Mbere ntarabona biogaze byarangoraga gutora inkwi, byantwaraga umwanya muremure wo kujyayo gutora inkwi no kuzitora nkongera nkahindukira. Ariko aho nayiboneye bisigaye binyorohera. Ya masaha nakoreshaga nagiye gutora inkwi nyakoresha nita ku bana no kwiteza imbere mu buryo bwo guhinga no kwita ku rugo. Ukuntu byaturushyaga tukigera ino tutarabona biogaz, twategerezaga abana bagiye gutora inkwi bukaba twanaburara kuko abo batoraga inkwi ni kure. Ariko aho tuboneye biogaz rwose ibishyimbo turateka, n'ubu maze gukuraho inkono waza mu kanya namufungurira biogaz, ni iminota itanu ukabufunguriye umugenzi akigendera. Aba baturage bo muri uyu mudugudu barakomeza badusobanurira ibyiza bya biogaz ugereranije n'inkwi bakoreshaga mbere. Ntabwo urinda gufatwa n'imyotsi mu maso cyangwa se ngo niwe wambaye n'akenda kawe wagafuze ukarajaho uhitazi. Oya, ni ukubita kuri biogaz gusa ukagenda ugiye guteruraho ibyo kurya. Ibyiza bya biogaz ntabwo tukiruha ducaniye inkwi tuvanye mu ishyamba, nta n'umwana tugituma ngo ajye gutora inkwi kuko tubohereza mu mashuri. Murabona ukuntu ducanye duterekaho inkono, ubu mu minota itanu niyo tufite umushyitsi aje saa moya z'ijoro turateka tukamufungurira. Nta kibazo tugifite, nta myotsi, nta vu, nta vumbi. Niyo twaba dutetse dukinze rwose umuntu arateka akabona n'urumuri gusa rwibarukira, nta myotsi tuvura nayo. Biogaz kandi ikoreshwa no mu bigo bihuriramo abantu benshi mu gihe kirekire. Twavuga nko mu bigo by'amashuri yisumbuye bararamo ndetse n'amagereza. Umuvuduko u Rwanda ruriho rw'iterambere ruragana aho umuturage wese azaba afite ubushobozi bwo gutekesha gaz iriya igurwa ku masitasiyo ya esanse n'ahandi habigenewe. Mu rwego rwo korohereza abaturarwanda kwigurira iyi gaz irengera cyane ibidukikije, nta misoro leta isaba kuri icyo gicanwa. Ibi bituma abayikoresha bagenda biyongera uko umwaka utashye. Twatangiye kujya dukoresha gaz mu bigo binini nka Gishari yakira abantu benshi b'abapolisi, headquarters za polisi Kacyiru yakira abantu benshi. Uyu munsi nkubwira twatangiye gufata projet pilote i Bugesera yo kureba ko twakoresha LPG ni liquefied petrol gaz mbese kugira ngo turebe tugereranyije noneho n'inkwi. Ni ukuvuga ko muri Bugesera ubu inkwi tugiye kuzireka dukore iyo projet pilote ni mbese nigerageze ryo gukoresha gaz. Kugira ngo byorohere abagura iyi gaz itekeshwa iba mu ngero zitandukanye. Ubundi amacupa yaheraga ku biro bitatu kugera ku biro bitandatu, hakabaho ibiro 12, hakabaho ibiro 15, hakabaho ibiro 20, hakabaho ibiro 25, hakabaho ibiro 38, hakabaho ibiro 45, hakabaho n'ibiro 50. Nubwo abaturage benshi bibwira ko iyi gaz ihenze, abamaze iminsi bayikoresha baremeza ko ari ukwibeshya. Iyi gaz ntihenze. Ntabwo ihenze nk'uko abantu babyibwira iyo bamaze kuyigura, ubona ko idahenze nk'uko amakara ahenze. Nkanjye nakoreshaga imifuka ibiri mu kwezi, ubwo ni 2020, ariko ubu ngubu nkoresha gaze igicupa kimwe iyo nagikoresheje neza mu kwezi kirarangira kandi gihagaze 13,500. Ubundi ukoresha gaze uzi ko ari amafaranga menshi bitanashoboka, ariko contrary usanga byanahenduka in the long run. Uriya bihenda cyane cyane iyo installinga ziriya mashini n'ibintu bibatekeramo, ariko iyo umaze kubishyiramo wabyubatse
gasi gahinduka. Akandi karusho ka gazi icanwa mu gikoni ngo nuko ituma akazi kagabanuka ku buryo hari ubwo bamwe mu bakozi bo mu rugo baba batagikenewe. Ku bwanjye gaze ikintu yamfashije cyane, nakoreshaga abakozi babiri baharuwo nahembaga vemi rundi muhemba kenzo urumva ni 35,000. Kugeza ubu ngubu nzana umwe wo gukora ibyo hanze, mba mvuga gukoresha gaze ntacyo bintwaye, umwana mutereka muri kwizine ngakora nta kibazo. Uwa vemi ayo mafaranga namuhaga nyagura gaze nkateka, kandi n'ibintu byanjye nkaba nizeye ko bikoze neza kuko mba nabyikoreye. Kimwe mu byiza bya gazi itekeshwa ngo ni isuku, nk'uko tubibwirwa n'abantu mu nzego zinyuranye bayikoresha. Twasanze ko gaze ari ikintu cyiza gituma ibyo utetse bitekanwa isuku, ubundi n'uri guteka agateka ari smart, nta mwotsi ntaki. Ku isuku amasafuriya ntiyandura, nta myotsi, nta gutinya ko abana bashobora kuza aho uri gutekera. Aho ukorera igikoni ko gisa, igikoreshwa gasi n'igikoreshwa inkwi n'amakara biratandukanye. Ku bakozi tukajyaga duhora tubasuzumisha igitunu, ikimizi n'indwara, ariko dutekeye kuri gasi nayo hamyotsi yawe ndi munota kuva mu myotsi na byose byarashize, n'ubu tujya kubasuzumisha nta burwayi ntaki. Ikindi cyiza cya gasi itekeshwa ngo ni uko atari ngombwa ko ukomeza kuba hafi y'iryo ziko. Ubara amasaha gusa ibyo utetse bisanzwe bihiraho, ukaza kuza ubiteruraho byamaze gushya. Niba uvuze ati birahira iminota 30, ndumva ati saa sita barabariye nta kibuze, nta muriro ngo wagabanutse, amasaha abana ntibashobora gukererwa gufata ifunguro. Ku makara ntushobora kuregera ngo urashaka akariro gake, ariko kuri gaze niba ushaka akariro gake, tuvuga utetse nk'umuceri, iyo ushaka kugabanya kugira ngo umuceri ushye neza kuri ritme, urumva uragabanya, ariko amakara ni hahandi, biguma ari byakari bya bindi ku buryo no gushiriza. Mbese mbona nta cyiza cy'amakara cyane ugereranyije na gaze. Nko mu bigo binini byari bisanzwe bikoresha inkwi cyangwa amakara ku rwego ruhanitse, iyi gaze ngo bamaze kubona ko yaborohereje cyane akazi. Mbere twakoreshaga inkwi cyangwa amakara. Gaze itandukanye no gukoresha amakara cyangwa inkwi, cyane cyane wenda nko muri business, kukwihuta kw'ibyo ushaka gukora, kubona ko serivisi zihuta. Kimwe mu byo abakoresha gaze bakangurirwa ni ukubanza kwinika ibiribwa bitekwa byari bisanzwe byumye, twavuga nk'ibishyimbo. Abibwira ko ibi byatuma ibishyimbo bitakaza uburyohe bwabyo ngo bikaba ari ukwibeshya, barabisobanura neza. Turabironga neza tukabishyira mu mazi, niba tubishyizemo nimugoroba tukaduteka nimugoroba saa 11 zigiye gucya bigahita bishya, kandi biraryoha kuko amazi yabyo n'ubundi abakirimo tubiraza mu mazi kugira ngo bitonde bishyire bitwaye iminota mike. Ariko abavuga ko bitakaza uburyohe, abo ni abapfa kuvuga badafite amakuru. Twarabikoze kandi abana turababaza, nibyo kandi tudubyaho usanga ibishyimbo nta cyabihutse pe. Abo muri bene ibyo bigo bisanzwe bikoresha inkwi n'amakara ku rwego ruhanitse, bagenzi babo barabashishikariza gukoresha gaze. Nibaza yuko ntaho bahurira natwe dukoresha gaze, bo rero baratinyira ubusa, bajye bareba inyungu y'ibyo bashaka kubona batitaye ku biciro, kuko ibiciro ni bigufi cyane ukurikije n'ibyo bashaka kugeraho. Icyo navuga kuri bagenzi banjye ni ugushyira ku bute, bakahindura imyumvire, bakareba atari ko bituraga nayo, cyane cyane dushyigikira na gahunda za Leta ko tugomba gushyigikira ibidukikije, kuko mu gihe kizaza uzasanga ari ahantu ushobora kubona inkwi. Nubwo gazi yakuriweho imwe mu misoro kugira ngo ihendukire abayikoresha, hari abasanga Leta yakongera igakora iyo bwabaga, bityo ibiciro by'iki gicanwa cy'ingenzi bikagabanuka kurushaho. Leta ntikoreye intervention isanzwe yitanga mu buryo bwinshi, nigabanye gasi ijya hasi cyane, iba affordable n'umuturage wo mu cyaro yumve ko agomba gukoresha gasi. Nimutworohereze tuyikunde, tuyikoreshe turi free, nta mibare myinshi turimo gushiramo. Mu gihe ingufu z'amashanyarazi u Rwanda rushobora gutunganya zitava ku ngufu zisubizaho 100%, ari nabyo bituma umuriro w'amashanyarazi ukiri ku giciro kidatuma abaturage bakoresha uwo muriro mu guteka, ingufu ziri ku isonga mu buryo bwo guteka ni gazi. Gusa mu gihe nayo ikibona umugabo igasiba undi, bamwe baba bakoresha ubundi buryo buciriritse kandi burengera ibidukikije. If you look at only developing countries, about 40% today use clean cooking. There has been some improvement. When it comes to Africa, that number drops to 10% only. So the transition has been quite challenging for many reasons. One is compared to the traditional cooking methods that are available,
the new technologies for a long time have been quite expensive to adopt. The second one is habit is very hard thing to break, because for so long the tradition has been to cook in a certain way for basically for such a long time as far as we can remember. Nukwigisha kugira ngo turebe ko twava mu rwego rwo gukoresha inkwi cyane tukajya gukoresha ibindi bintu mu rwego rwo guteka kugira ngo n'amashyamba yacu tuyabungabunge kuko nayo adufasha byinshi. Ku muntu wifite namugira inama yo gukoresha gaze, kutifite akagerageza gukoresha izi tekinoloji zigezweho kugira ngo akoreshe inkwi nkeya, bityo akazaba narengeye amashyamba ntatemwe ari menshi. Uburyo bushya bwo guteka hakoreshejwe tekinoloji zirondereza ibicanwa ni uburyo bwiza cyane buri mu murongo wo kugabanya ibicanwa bikoreshwa, noneho ako kanya ubugabanyije n'imyuka ihumanya ikirere woherezamo. Ikibazo ahubwo ni uko butagera kuri benshi. Turamutse tugize uburyo bwinshi bugabanya ibicanwa ku kigero cyo hejuru, nta gushidikanya byaba ari ibintu byiza kuko byagabanya n'imyuka twohereza ituruka kuri ibyo bicanwa. Buri muntu bitewe n'ibikenewe, bitewe n'aho ari, bitewe n'ibyo akeneye, agomba guhabwa uburyo bwo gucana bwiza bushobora kumufasha bitewe n'ibyo akeneye mu micanire ye. Bitewe ubu naho turimo tugana ku bintu by'ibicanwa dufite, nk'icyo twavuga ngo icyerekezo cya 2030, amakara yo abantu bakwiriye gutangira gushakisha uburyo bwo gukuraho amakara rwose tukayibagirwa, haba mu mijyi haba mu byaro, ariko cyane cyane mu mijyi. Tuyakomeje ntaho dushobora kuzagera, twazisanga turi mu butayu. Icyerekezo cya leta nuko abantu bose bakoresha gas bizagerwaho ryari. Ingufu zitekeshwa ni kimwe mu by'ingenzi bikenewe mu mibereho myiza y'abatuye Rwanda. Gusa kugira ngo dukomeze kubona ibyo bicanwa bikomoka ku bimera, ni ngombwa ko tureka n'amashyamba akabanza akabaho. Kugera mu 2024 tuteganije ko twazaba twagabanije umugabane w'abanyarwanda bacana inkwi zikomoka ku bimera ukagaruka kuri 42%. Hari ubushake bw'abanyapolitiki, ariko simbuze kwemera ko ari akazi gakomeye, ariko nitwumva ko ari akazi ko kuzamuka umusozi tuzabikora tuzabigeraho. Mutura Rwanda, tekesha ingufu zitaguhenze, zirangwa n'isuku, ingufu ukoresha bitakuruhije kandi zirengera ibidukikije birimo umwuka wowe ubwawe uhumeka. Uzaba utetse neza, bityo wibereho neza. Ku bindi bisobanuro mwagana ishami rya REG rikorera mu muturirwa wa Kigali City Tower mu igorofa rya 18, cyangwa mugahamagara telefoni igendanwa nimero 0788 76 4026, cyangwa 0788 635 83 19.